Iyindi force ma heni tano kitagidimanda shando ma. Imana ivuganye n'abantu bayo dobini mandi helo gide shando tora gide shayini. Pana iravuze ngo yemwe yemwe haboya ni mandi fo yagiriye ku musaraba kugira ngo abaruhure notaya gidima. Imana ivuganye nabo, irababwiye ngo nimuhumure kandi ni minifo, nimukomere, kuko ubwo abandi banyagiwe notaya gidima hari umutaka Imana ibahaye bo, kuko bagumanye n'Imana bakabazwa bakihangana. Imana iravuze ngo Uwiteka abarinze imvura. Imana ishimwe, Uwiteka abarinze amahuhezi. Dore ateye isi iranyeganyejwe nonani mini fosa nima tora gidi manda heditando shayini. Hiyeri ivuganye nanjye, yambwiye ngo nimbabwire ngo yemwe nimukomere, nubwo mwahuye na byinshi mukihanganana n'umwami. Umwami aravuze ngo dore musekeye none mini fosa nima enikitangidima, musekeyeho abandi tonimanda bari kuririra. Niko Imana ibivuze. Imana ho n'imindi fosima iravuze ngo nimbabwire ngo Uwiteka aramanutse kandi amanuwe no kugirira neza abamwikomejeho. Pana iravuze ngo dore mvura nyinshi iraguye kandi irimo amabuye ndetse y'uruhindu, ariko Uwiteka aravuze ngo abantu be, bantu be, abantu be, abantu be. Imana ibarebye neza, ibarebye ijisho ryiza, ibahaye ubuhungiro. Pana iravuze ngo dore isi iratigise none imini kuta, ariko iyera iravuze ngo yemwe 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 nimukomere, ko muri hamwe nawe nta muntu wabashobora. Niko Imana ivuze. Inima ndikuta iyera ivuganye namwe ngo nimba ni fosa nima, ngo nimbabwire ngo ubuhungiro bwa benshi burabuze, babuze aho bihisha, ariko iyera iravuze ngo guhungira muri we bifite umumaro, niwe ufite ubwihisho ndetse buzima. Niko Imana ibivuze. He ni nani mini fosa nimanda doragidima shawasa nima. Uwiteka umwami akomeje kuvugana n'abantu nomini tando torani shayini. Yeri iravuze ngo mbabwire ngo dore mube maso kandi musenge, ibirushya biragoye kandi heni tanu biruhije, dore birasohoye. Ariko Imana iravuze ngo abantu bazi Imana yabo abo bazakomera, nibamara gukomera bakora iby'ubutwari. Niko Imana ivuze. Uwiteka harongera avuganye nanjye ngo dore Imana iragarutse kandi ije kongera kubika intebe z'abantu bavuze ngo ni mini fosa nima taragidimanda. Yagiriye icyizere cyo kuba yaha intebe zo kwicaraho abapasitori bavuga butumwa, yagiriye icyizere. Imana iravuze ngo intebe zabo irongera iragarutse, ije kongera kunyuramo, hari izongeye kubika. Niko Imana ibimbwiye. Imana wisa nima, Imana ivuganye nanjye ngo nimbabwire ngo mube maso musenge, uko iminsi igoye ni na n'imindi kuta ni nakoshe ni fosa nima. Imana yohereje marayika wo gutabara abantu bari kubana nayo. Niko Imana ivuze. Imana ivuganye nanjye ngo dore umwijima urateye kandi urabuditse. Imana iravuze ngo mushake amatara, mushake amatoroshi yo n'imindi tando toragide shayini yo kugira ngo abamurikire mubashe kumenya inzira mugendamo, kuko ibirura n'intama dore byarivanze. Niko Imana ivuze. Imana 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 ikomeje kuvugana nanjye ngo nimbabwire aya magambo. Imana ihumurije imitima yabaye ubwihebwe none imindi shando toragidima. Imana iravuze ngo urahunga ujya he tomini kuta. Imana iravuze ngo nuhumure ntabwo ugipfuye kuko Imana igutabaye haburaho gato. Niko Imana ivuze. Imana ivuganye n'abantu maze iminsi barira bibaza ngo igihe twasengeye bizagenda bite, ese ko tubona dukomeje guseba. Imana iravuze ngo nimbabwire ngo data aratabaye nta gisebo kibariho. Niko Imana ibivuze. Imana ivuganye n'abantu bari barambiwe, bari henitagidima, bari gucumuzwa n'amasezerano. Imana iravuze ngo mbabwire ngo ni Imana ivuga kandi igasohoza icyo yavuze. Dore ibendera ya Yesu. Iramanitswe we, nguwo arajahuru yaryo atabarabewe. Hati yemwe, ndaje, ndaje, nimukomere ko ndi hamwe namwe, ninde wabashobora? Hayiwe, ati yemwe, ndaje, ndaje, nimukomerewe ko ndi hamwe namwe, ninde wabashobora? Shuti mwe, dukurikire Umucunguzi we, tumutumbire twizeye ubutware bwewe. Hati yemwe, ndaje, ndaje, hala dora benos, nimukomerewe ko ndi hamwe namwe, ninde wabashobora? Hati yemwe, ndaje, ndaje we, nimukomere topanimandi fosima, haleluya, ko ndi hamwe namwe, ninde wabashobora? Hayiwe, ati yemwe, ndaje, ndaje we, nimukomere ko ndi hamwe namwe, ninde niwabashobora we? Ninde wabashobora we? Ninde wabashobora we? Hayi, ninde wabashobora we? Hayiwe, ninde wabashobora we? Mwami Yesu, uri Imana ikomeye. Taragidi fosa nimanda helosi nimanda pawagidima tando shando hedi with distance nimandiko. Tugushimiye ubuntu n'imbabazi, tugushimiye ineza ujya ugirira abantu bawe. Aya masaha, aka kanya, nushigi nimindi fosima heni tando kitagidimanda shando benasinima heni tando kitagidimando shaini sanse maikutagide sha taya gidima ndikamanda shando hidi fosa nima. Imana ivuganye n'abantu bayo dobini mandi helo gide shando tola gide shayini pani. Iravuze ngo yemwe, yemwe, haboya nimandi fo yagiriye ku musaraba kugira ngo abaruhure notaya gidima. Imana ivuganye nabo, irababwiye ngo nimuhumure kandi ni minifo, nimukomere, kuko ubwo abandi banyagiwe notaya gidima, hari umutaka Imana ibahaye bo, kuko bagumanye n'Imana bakabazwa bakihangana. Imana iravuze ngo Uwiteka abarinze imvura. Imana ishimwe, Uwiteka abarinze amahuhezi. Dore ateye isi, isi iranyeganyejwe. Nonani mini fosanima toragidimanda heditando shayini hiyeri. Ivuganye nanjye, yambwiye ngo nimbabwire ngo yemwe, nimukomere, nubwo mwahuye na byinshi mukihanganana n'Umwami. Umwami aravuze ngo dore musekeye none mini fosanima enikitangidima, musekeyeho abandi tonimanda bari kuririra. Niko Imana ibivuze. Imana ho n'imindi fosima iravuze ngo nimbabwire ngo Uwiteka aramanutse kandi amanuwe no kugirira neza abamwikomejeho. Pana iravuze ngo dore mvura nyinshi iraguye kandi irimo amabuye ndetse y'uruhindu, ariko Uwiteka aravuze ngo abantu be, abantu be, abantu be, abantu be, Imana ibarebye neza, ibarebye ijisho ryiza, ibahaye ubuhungiro. Pana iravuze ngo dore isi iratigise none imini kuta, ariko iyera iravuze ngo yemwe, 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 nimukomere ko muri hamwe nawe, nta muntu wabashobora. Niko Imana ivuze. Inima ndikuta iyera ivuganye namwe ngo nimba nifosa nima, ngo nimbabwire ngo buhungiro bwa benshi burabuze, babuze aho bihisha, ariko iyera iravuze ngo guhungira. Guhungira muri we bifite umumaro, niwe ufite ubwihisho ndetse buzima, niko Imana ibivuze. He ni nani mini fosa ni manda dolagidima shawasa nima. Uwiteka Umwami akomeje kuvugana n'abantu nomini tando torani shayini. Yeri iravuze ngo mbabwire ngo dore mube maso kandi musenge, ibirushya biragoye kandi henitani biruhije, dore birasohoye. Ariko Imana iravuze ngo abantu bazi Imana yabo, abo bazakomera, nibamara gukomera bakora iby'ubutwari, niko Imana ivuze. Uwiteka harongeye avuganye nanjye ngo dore Imana iragarutse kandi ije kongera kubika intebe z'abantu bavuze ngo ni mini fosa ni ma taragidimanda. Yagiriye icyizere cyo kuba yaha intebe zo kwicaraho abapasitori bavuga butumwa, yagiriye icyizere. Imana iravuze ngo intebe zabo irongeye iragarutse, ije kongera kunyuramo, hari izongeye kubika, niko Imana ibimbwiye. Imana iwisanima, Imana ivuganye nanjye ngo nimbabwire ngo mube maso musenge, uko iminsi igoye ni na n'imindi kuta ni nakoshe ni fosa nima. Imana yohereje marayika wo gutabara abantu bari kubana nayo, niko Imana ivuze. Imana ivuganye nanjye ngo dore umwijima urateye kandi urabuditse. Imana iravuze ngo mushake amatara, mushake amatoroshi yo n'imindi tando toragide shayini, yo kugira ngo abamurikire mubashe kumenya inzira mugendamo, kuko ibirura n'intama dore byarivanze, niko Imana ivuze. Imana, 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 Imana ikomeje kuvugana nanjye ngo nimbabwire aya magambo. Imana ihumurije imitima yabaye ubwihebwe none imindi shando toragidima. Imana iravuze ngo urahunga ujya he? Tomini kuta. Imana iravuze ngo nuhumure, ntabwo ugipfuye kuko Imana igutabaye haburaho gato, niko Imana ivuze. Imana ivuganye n'abantu maze iminsi barira, bibaza ngo igihe twasengeye bizagenda bite? Ese ko tubona dukomeje guseba? Imana iravuze ngo nimbabwire ngo data aratabaye, nta gisebo kibariho, niko Imana ibivuze. Imana ivuganye n'abantu bari barambiwe, bari henitagidima, bari gucumuzwa n'amasezerano. Imana iravuze ngo mbabwire ngo ni Imana ivuga kandi igasohoza icyo yavuze, niko Imana ivuze. Iyera iravuze ngo mbabwire ngo nimukomere kuko Uwiteka aje kubagirira neza, niko Imana ivuze. Turagushimiye Yesu. Heno nimindi kuta taragidimanda shewi fosa nima beno di hose. Ndagushimiye, uri Imana y'imbaraga nyinshi, gushimiye kubanye nanjye none imindi shando horagidimanda tandosha. Urakoze, ndimo ndakumva mana, ndimo ndakumva uri kumwe nanjye, ndimo ndakumva mana. None imindi shando doragidima. Imana ivuganye nanjye ngo uyu ni umwaka Imana ihana imini shayini toragidi shando. Imana ihaye abadamu nomini fo shayini bamaze igihe batabyara urubyaro. Imana niko ivuze, dore ibagiriye impuhwe, dore irabarengeye, yishe imigambi y'ishakura yabarwanyaga, niko Imana ivuze. Uyu ni imindi shayini, uyu ni umwaka Imana igiye kugirira neza ababanye nayo bakihangana ntibaraguze, niko Imana ibimbwiye. Dore umwaka utaha nk'iki gihe Imana ibahaye gukikira, Imana ibahaye guheka, niko Imana ivuga. Imana ishimwe, ndakumva Mana, niko Imana imbwiye. Ndagushimiye Yesu, ndagushimiye ko unshoboje kuba navuga nk'uko untumye, izina ryawe nirihimbazwe. Sengeye buri muntu wese wumvishije ibi kugira ngo umukomeze kandi umuhe imbaraga mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen.